ni gute watera ibishyimbo n'ibigori kandi ukabitera neza kugira ngo ubone umusaruro uhagije. Aha ngaha turakwereka wenda distance cyangwa intera iri hagati y'ikigori n'ikindi kugira ngo umurima wose turakwereka uko biteye ku buryo nawe ushaka guhinga ibigori n'ibishyimbo wabitera neza ku buryo bwiza kandi bwizewe bigatuma ubona umusaruro uhagije. Ni ukuvuga ngo igihe wahinze neza ibigori, ugahinga neza ibishyimbo, ubona umusaruro uhagije. Aha ngaha rero ni distance twakwerekaga iri hagati y'ibishyimbo n'ibigori. Ubu iki gishyimbo ubona aha ngaha, ni igishyimbo kiba gifite ifumbire ihagije kuko kiba cyaratewe n'imvaruganda ndetse n'imborera. Ngira ngo urakibona igishyimbo uko kimeze, umwobo. Ni ibishyimbo bitarenze bibiri. Ni ibishyimbo bibiri, aho bibaye byinshi bikaba ibishyimbo bitatu. N'aha ngaha ngira ngo urabona ko igishyimbo cyatangiye kubyara, cyatangiye kuzana amashami kubera ko cyishimiye ifumbire. Ngira ngo urabona ko ibishyimbo hariya ari ibishyimbo byiza, ibigori bibiri, ibigori nabyo ni ibigori byiza. Ubu dusigaje kubagara rimwe kugira ngo tuzasukire bino bigori, umuyaga nuza ntuzabigwishe. Ibigori iyo bitabagawe usanga ari ikindi kibazo ku muhinzi.